Reka nkwifuriza abaharimo n'udukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tukuje kukugezaho ibyo kurya bigabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Mbese nibyo kurya ushobora kurya bikaba byagira ingaruka ku buryo wagiragamo ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina cyane cyane bugabanuka. Benshi bemeza yuko ubuzima bw'imyororokere ari ryo zingiro ry'ubuzima. Ni ukubera yuko nibwo ducamo ngo twororoke, kandi banemeza yuko iyo ubuzima bumeze neza umuntu akenera gukoresha ubu buzima uko biri kose. Nanone kandi ntabwo ari ibintu byaba bisobanutse kugira ngo ube wananirwa kwinjira muri iki gikorwa bifitanye isano n'ibyo wariye. Ntabwo byaba bisobanutse rero gutaha ufite ubushake watangira kugira icyo wifuza kuri mugenzi wawe mwashakanye akakubwira ko nta bushake afite we biturutse ku biribwa. Ubushakashatsi rero bugaragaza ko ari bimwe mu biribwa bigira ingaruka ku buryo umuntu agiramo ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Byose tukaba twabikusanyirije mu iyi nkuru rero. Bimwe mu byo kurya bigabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina harimo ibinyasukari. Birazwi cyane ko ibinyasukari kimwe n'isukari nyirizina ari ibyo kurya cyangwa byo kunywa byongera ingufu mu mubiri. Nyamara kandi iyo bibaye byinshi mu mubiri bituma imiyoboro y'amaraso yifunga, nuko bigatuma amaraso agenda agabanyuka. Imyanya myibaruka rero ikenera amaraso menshi cyane mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, kuko niyo ituma twumva dufite ubushake muri twe. Iyo rero amaraso yinjiramo yagabanutse bigira ingaruka ku buryo umuntu ashakamo gukora imibonano mpuzabitsina, bityo ubushake bukabura rimwe na rimwe burundu. Gusa hano ibishinjwa cyane ni ibyavuye mu ruganda nk'isukari, imigati n'ibindi, ariko ngo bigira ingaruka zikomeye cyane ku buryo umuntu ubushake yari afite bugabanuka ku rwego rukomeye. Ibindi biribwa bigabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina kandi ni amafiriti. Ifiriti twese turazikunda tubyemeranyaho. Abasirimu benshi ntibayisiba, abarira muri resitora bo akenshi iyo basanze zashize hari n'abasubika kurya. Hano rero hazamo ibikoze mu mavuta byose nka hambaga n'ibindi byose hamwe n'amafiriti cyangwa amasote. Mbese n'ibintu bibemo igipimo cyo hejuru cya trans fats. Ibi bikaba ari ibinure bibangamira ikorwa n'ikoreshwa rya testosterone, umusemburo ugira uruhare mu kugira ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Kurya amafiriti cyane rero ni ukwiyongerera ibyago byo kudagira ubushake neza cyane cyane ku bagabo. Ikindi kiribwa kandi kibangamira ubushake bwo gutera akabariro ni soya. Soya ni ikimera cyuzuye vitamine z'ingenzi na za proteine, ndetse abenshi bayisimbuza amata y'inka kuko amata ya soya yo nta binure biyarimo. Nyamara kandi kuyikoresha cyane bigabanya igipimo cya testosterone mu mubiri, bikagabanya ubushake bw'imibonano mpuzabitsina. Kuyirya bitarenze kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru birahagije, naho kurenza ni ugukurura ibyago byo kubura ubushake bwo gutera akabariro. Ikindi kintu kandi gishobora kubangamira imibonano mpuzabitsina ni ibiribwa bikungahaye kuri acide oxalic. Iyi acide umubiri urayikeneye ariko ku gipimo cyo hasi. Ibaye nyinshi ituma impyiko zikora nabi. Iyo impyiko zikora nabi bigira ingaruka ku gutera ubwandu mu nzira y'inkari, ari nayo inyuramo amasohoro ku bagabo. Rero bigabanya testosterone ndetse bikanatera intangangabo n'amasohoro kugabanyuka bikomeye cyane. Kimwe mu biribwa rero abagabo bakwiye kugabanya cyangwa kurya buhoro kuri iyi acide ni epinari. Epinari ni imboga z'ingenzi cyane kuko twazikozeho inkuru, ariko izi mboga nyine nubwo ari nziza kuzirya cyane ku bagabo ntabwo ari byiza na gato. Ikindi kiribwa kandi kibangamira imibonano mpuzabitsina ni mint. Mint ni ikirungo cyo mu muryango umwe n'umwenya, nyamara kandi mu gihe umwenya wo uzwiho kuba wongera ubushake, mint igabanya ubushake. Bivugwa ko abihaye Imana bamwe bajya basabwa kuyihekenya cyane no kwinywa mu cyayi kenshi kugira ngo bibagabanyirize kuba wakwiyumvamo ubushake cyane bwo gutera akabariro. Iyi minti rero igabanya igipimo cya testosterone, umusemburo uzwiho ko ari wo utuma umuntu yiyumvamo ubushake bwo gutera akabariro. Tugushimye no dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kubagezaho bimwe mu biribwa bigabanya ubushake bwo gutera akabariro ku muntu. Ntabwo byose twabivuye imuzi, ni bino twabahitiyemo muri iyi nkuru. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza, tunabifurije kujya murya amafunguro muzi neza akamaro agirira umubiri wanyu. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.